Hano baite nyagasambu rirarema. Ni nyagasambu rirarema. Ni nyagasambu rirarema. Aya namwe magambo agize indirimbo y'umuhanzi wo mu karere k'Ibiyaga Bigari witabye Imana. Iryo rirema ni isoko rimwe mu masoko yamenyekanye cyane mu Rwanda. Iryo soko ryari sanswe rikikijwe na gasantere gato k'ubucuruzi mu birometero bicyuvuye mu rwa mukuru Rwanda Kigali. Kuri ubu impande rikikije santere y'ubucuruzi zuzuyemo amazu y'ibisenge bihanitse yagiye ahigika ingaga z'intoki zari zimenyerewe muri aka gace k'Ubuganza. Kubatuye Nyagasambu iki ni igitutu cyeruye bashyizweho n'iterambere. Bamwe baragurishije bajya kugura amasamba handi naho abahasigaye byabasabye kwisanisha ku bikorwa bijyanye n'umujyi. Bye basaba no kwitoza kubana n'abaturanyi bashya kandi bakungahaye kuruta abo bari basanzwe basangira kabisi na gahiye. Igiciro cy'ubutaka kikubye kenshi mu buryo butigeze bubaho kandi umusoro nawo utanga hashingiye ku misusire y'umujyi wasezereye cyaro. Amazu n'ayabimukira baturuka Kigali Kibagabaga Nyarutarama mu miji na Gihogere Nyabisindu Kibagabaga. Kibanze Kigali kigura miliyoni wenda 15 kandi kibanza kigura miliyoni 2 ukubakamo inzu nziza ituye ifite amawese amadushe amatuwarete mu nzu. Mu gihe kera hari mu bihuru no mu biti. Ubwo iterambere niryo. Ubu se umuturage urasanga atuye hano baherereye he? Umuturage uhereye hano i Nyagasambu ari hirya Nyagatare mu Mutara Matimba Rwimiyaga Karangazi na Kayonza. Yaragiye. Kubera iterambere. Nyine ugurishije iyo agurishije ahantu yari atuye hose akaharangiza bimusaba ko agenda. Ariko iyo ataharangije aturana n'uje. Nyine ubwo urumva i Kigali murabasunika mukabaza natwe bakadusunika tukajya za nyirabitere na he? Tukigira hirya mu nkengero. Ntabwo dupfa kugenda kure cyane. Oya tujya hafa. Imikorere icyo wakoraga niba nawe wahingaga bisaba kuhindura ukabana n'abantu ugakora ibyo bakora niba bacuruza ugacuruza ukiga gucuruza niba bakora ikindi kintu nuko nkuko bigenda. Ubwiyongere bw'abatuye Nyagasambu ibikorwa remezo birimo n'amashanyarazi bisa n'ibyabaye inyongera agaciro kuri aka gace. Nko ku bacuruzi ibyabaye uburyo bwo kongera ubushyuhe mu bikorwa bibyara inyungu no kongera amasaha yo gukora. Kera urabona hakoraga ku isoko gusa mu minsi imibyize nta waguraga akaboga. Ubwo byari inka y'ibiro 80. None ubu ngubu isoko ryaremye hari n'igihe tuhaga inka z'ibiro haba harimo ibiro nka 600 hano bigashira. Urumva rero hari ikinyuranyo. Izo mpinduka nyine zabaye muri Nyagasambu n'iterambere ryagiye riza ryagura haje abantu benshi wacuruza ukabona nyine bakagura ukabasha kugenda utera imbere. Ubwo mwacuruzaga kangahe mu mujyi? Twacuruzaga kabiri mu cyumweru none ubu ngubu turacuruza ni iminsi yose. Nubwo hamaze kugenda inzu za kijyambere ndetse na byinshi mu bikorwa remezo by'ibanze bikaba bihari, abatuye Nyagasambu bahangayikijwe no kuba batagira amazi mu ngo, kimwe mu bigaragaza umuvuduko w'imituru utajyanye neza n'uw'igenamigambi. Mu miturire mu duce twari dusanzwe ari icyaro, ubu tukaba tumaze kwisanga twujuje imimerere tugira imijyi. Hari imigezi nk'ibiri gusa, nabwo usanga ihuriweho n'abantu benshi, ugasanga umuntu ni ugutonda umurongo, umwana agiye kuvoma mu gitondo aragaruka mu masaha yine, ariko aya mazi yandi dushobora gutunga mu ngo ya wasake ntayo tugira. Santere Nyagasambu iherereye mu karere ka Rwamagana, ikaba yaramenyekanye cyane kubera isoko rirema kabiri mu cyumweru. Kuba aka gace katari kure cyane y'umujyi wa Kigali kandi ukabonamo ikibanza bikaba bidahenze nko mu rwa mukuru w'u Rwanda, ni kimwe mu byatumye gakurura abatari bake. Ibyo bigatuma umujyi ugenda usezerera icyaro. Uwaruzi Nyagasambu mu myaka yashize ntiyabura kwibaza, iyo hatereye ijisho ubona impinduka zikomeye cyane mu bijyanye n'imyubakire. Nyagasambu ya kera ubu yarahindutse, ariko kwisanisha n'uwo muvuduko w'iterambere bisaba imyitwarire itandukanye bitewe n'umuturage kundi, kuko impinduka zabaye nyinshi. Jean Pierre Kagabo, Televiziyo Rwanda, i Nyagasambu.